nimusingize ara nimugoroba nigihe mugeze mu gitondo wa mu gitondo cyo gusingiza أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خير خلق الله نبينا وحبيبنا محمد مصطفى ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واكتفى أثره إلى يوم الدين وبعد أحباب رسول الله عزيزي أو إخواني mutabe i kanati ikizere tivi uhaye ku mpeta hiyeti ahana n'imani asalaamu alaikum warahamatulahi wabarakatoubanje izina ry'imana ku izina ry'imana nyirimpuwe nyirimbabazi ikuzwe n'ishimwe ni ibya abasobanuhu wa taala umwami w'ikirenga usumba byose we muremyi biremwa byose akabana umugengo wa amahoro n'umugisha bisize kare ku mukunzi wacu umwiza mu biremwa bya abasobanahu wa watoranyijwe mu ntumwa agasozereza intumwa n’abahanuzi Muhammad umuhungu wa we nawe mu rugo rwe n'abasangirangendo be na buri wese uzakurikira inzira ye kuzageza ku munsi w'ingororano bakunze imitwe y'imana bakunze ibi TV imwe mu dukurikira umunsi ku munsi twongeye kubasuhuza mu ndamuso y'abiringira imana amahoro imurinda n’imigisha by'imana ribane namwe aho umuherereye hose tugiye kutangira rero isomo ryacu ry'ijana ijana na kabiri adarisu ni ijana na kabiri harimwo agakosa gatoya hano kuri sikirini reka ngo akosoreho ni adarisu y'ijana na kabiri ijana na kabiri ndakeka gakosotse isomo ry'ijana na kabiri rero adarisu mi awa isinayini awu isinayini badani mi alfasurusani wasaratuna fizikiri risa wa indafi turi isomo tugiye kurebera hamwe ni isomo rivuga ku gice cyangwa se ni igice cya mirongo itatu na kabiri alfasurusani wasaratuna kikaba ari igice kivuga fizikiri ubusabe cyangwa se eee ibisingizo umugaragu asingizemo abasobanahu batara inda resa iyo umukuru wawe undi usibye inda afite igihe agiye gufutura cyangwa se asiburutse umuntu wiyirije ubusabe asaba amasengesha barimo ibyo ni byo tugiye kurebera hamwe muri isomo ryacu ry'uyu munsi ntimujye kure ya sikirine zikizere TV singize ara nimugoroba n'igihe mugeze mu gitondo fa su be ha na na wa hi na mu gitondo cyo gusingiza iki gice rero iki gice tugiye kwiga aricyo alfasurusanewataratuna fiziki risa imihindafiturehi aricyo ubusabe bw'umuntu wasibye n'igihe asiburutse turifashisha turifashisha hadisi ya abihurayira hadisi ya abihurayira dusanga mu gitabo cya tirimi hadisi ikaba ari hasan nk'uko tirimi yavuze ko ari hadisi nziza iyi hadisi rero ikaba igira iti

Abu, a, a, Abu Huraira twagiye Abu Huraira, tumwigisha uramuvuga tuvuga ibigwibye tuvuga uburyo e, ari umwe mubashyire hadithi nyinshi zituruka ku ntumwa y'imana muhammadin saahiwasalama wahuwa min ashabi sufa akaba ari n'umwe mu bantu babaga sufa ahitwa sufa hari hafi y'intumwa y'imana muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa

batatu batatu ubusabe bwabo ntibusubire inyuma ubusabe bwabo burakirwa uwa mbere aswa imuhina yafite umuntu usibye umuntu wiyirije igihe hina yafite igihe asiburutse asoma ubusabe ntabwo busubizwa inyuma burakirwa uwa kabiri ari imamu arinandiri ari imamu raadil ni imamu utarenga utarenganya utabogama umu imamu ukoresha ubutabera ari imamu raadil naho uwa gatatu a da wa tu alimavuru ni ubusabe bw'umuntu warenganyijwe umusaba ubusabe bw'umuntu warenganyijwe aba bantu batatu ubusabe bwabo ntabwo busubira inyuma uyu munsi rero isomo ryacu rikaba rigendanye na asa imu iyi nayi uwasibye igihe asiburuka ubusabe bwe ntabwo busubira inyuma iyi mvugo iboneka mu gitabo cya tirimi kandi nababwiye ko tirimi yavuze ko iyi hadisi ari hadisi nziza ni hadisi ubwoko cy'iyi hadisi nziza nimusingize Allah nimugoroba nigihe mugeze mu fansube hana ra hi hi tumusuna wa hi na mu gitondo cyo gusingiza na mu bagaragu witeka tumaze kubona hadithi ya mbere hadithi ya abi huraira tubonyemo abantu batatu ubusabe bwabo butajya busubira inyuma reka tubanze dufate sharhi cyangwa se ibisobanuro byii hadithi mu eh, buryo bwo gusesengura shuruhu lhadithi cyangwa se ibisobanuro by'iyi hadithi ibi rero bi jaat bisirati takidi lil asinafi thaatha iyi mvugo yihagize tubonye umusangirangendo abihurayira yaje mu buryo bwo kwemeza biswi gatita akiri riri asu na yaje mu buryo bwo kwemeza ibintu cyangwa se ubwoko butatu bw'ubusabe bwakirwa rira ati biswi gatita akiri riri asu na fi sa yaje ivuga ibintu bitatu mu busabe budasubizwa litawajuhihim impamvu aba bantu batatu busabe bwabo budasubira inyuma kandi bwakirwa allah subhanahu wa taala ni ukubera ko baba barushijeho kuyoboka nyagasani wabo rabbihim litwajuhihim lirabihim bisidi dua baba barushijeho kwegeranya nyagasani wabo kuyoboka nyagasani wabo ariko بكاموسابا مصابة بفتة اه بيزي يكو الله سبحانه وتعالى عريب غاشيري او بسبب غابوري صديقي بصديق الدعاء اي شامل نوكو بفتة اه كويزي راكون ها وندي اولي مبسو بيزي الله سبحانه وتعالى هذا الصائم آه او يواصيب يصيب يالي الله سبحانه وتعالى ليس الريان ها هو يصيب irari nta nubwo yanasibye kubera riya ukwibona nta nubwo yasibye kugira uwo ashimisha yaretse tara ka yaretse ibyo kurya bye سرب كمحابه ياريت سيب جو يراك زي ما يهويه شهواته يب شهوات الشهوة زي ما قلنا اب جوسي كله اتتركها لله يبغى جوسي ياريت تسكويك الله سبحانه وتعالى نوم هامفووم اجي حديث جاءت بصيغة التأكيد الاسنان ثلاثة لتوجههم لربهم بالصدق في الدعاء نوكا في التصديق الدعاء في التكوين زي رب ويقولك الله سبحانه وتعالى تعالى اري ويبو بصو بزي ملك ويرجي وي ييرجي لله سبحانه وتعالى برقة القلب وانكساره وموتي موي وشيبو كوفي الله سبحانه وتعالى ويرو هيجي امبري الله سبحانه وتعالى ولذلك دعاءه لا ترد niyo mpamvu ubusabe bwe ari busabe abasobanuhu Taala butari busubizwe inyuma nk'iyi si ahantu ariho isarati ngo yari ari kumwe n'abigishwa be ahura n'umugore arimwe amubwira ati rwose abana umwana wanjye yafashwe n'igicuri mu mukize hanyuma iyi si ahantu ariho isarati arangije aramusabira amadayimoni amuvamo abigishwa be hisi disipoze ngo byari byabacanze byabayobewe bo barasomye barasenga bagira bateye ubusebe bwabo ntibwaki kakirwa amadeimuni aguma muri wa mwana ariko isi arayisara tuhasarama amugezeho amusomeye duwa amusomeye amadayimoni amuvamo baravuga bati ''masita ute kayifa ubigenza ute kugira ngo ukore igikorwa nk'iki ngiki ukure umuntu wirukana amadayimoni none mu muntu nisale isarati wasaramu arababwira ati ibi ntabwo mwabigeraho kereka mubanje kwiyiriza hada yadurwa harafu waburisi yamwe ibi biragaragaza agaciro ko kuyiriza niba ushaka ko usaba imana ikakira ubusabe bwawe ukaba wasabira umuntu imana ubusabe bwawe ikabwakira nawe ubwawe ukaba wakisabira ubusabe bwawe bukakirwa awubana icyambere kuntu uswadeka biduhaeka gira ukwiringira mu busabe bwawe wiringire imana ukuri ukuriho kuyiringira ntuyibangikanye n'icyo aricyo cyose n'ubumeze utyo uzasaba Allah subhanahu aho watara kwakira ubusabe bwawe ikindi igiriza ubusa wirinde kurya ibiziririjwe urye ibiziruye ukore iswala zawe zose ku murongo usarire kumusigiti min salati alfajir guhera ku sara ya alfajir ila salati alisha kugeza ku sara ya lisha sara zawe zose uzikorere mu musigiti kandi lilah ibyo byose ubikore kubera allah subhanahu wa ta'ala naho kuba wakiyiriza ubusa udasarira ku gihe utubahiriza uburenganzira bwa bagenzi bawe urenganya wa abagenzi wawe ntacyo icyo gisibo cywe nacyo cyaba kimaze n'ubusabe bwawe ntabwo bwakakirwa buka niyo mpamvu kugira ngo wakirrwe ubusabe bigusaba ko wiriza wirinde bya bintu byose byagucumuza hanyuma ugasaba allah subhanahu wataala bisidki dua wiringiye ubusabe bwawe ko allah aribbwakire wiringiye ko allah ariwakire ubusabe bwawe ariko kandi ukaba ukeye umeze neza iki ni cyambere kugirango allah subhanahu wataaa yakire ubusabe bwawe aswaimu umuntu wasibye hina hino yafuduru Hurayira ati kugira ngo abantu batatu abantu batatu ubusabe bwabo ntibusubire inyuma icyambere avuga ati aswaimu hina yafuduru uriya wiyirije kubera Allah subhanahu aho Taala igihe asiburutse agasaba Allah hano aho watara arakira ubusabe bwe bityo rero tubonye yuko iyi hadithi jaati bisihati takidi lasina fi thalatha yaje ivuga bintu bitatu cyampero uwasibye igihe agasaba imanira mwakira kubera yuko igisibo cee gikoze lilahi wa wataala afite sidk dua uriya nawe ari imamu rad turaza kumugeraho ndetse na na ubu se uba uhugujwe nta wundi abona kuri ari bumurenganure usibye Allah abasobanuhuwa tara aba muhuguje ntabwo yiringiye ko yamusubiza ubutabera bwe aho ubwe Allah aho ngasubi hano aho watara afite siti kuduha afite siti kuduha afite kwizera imana mu busabe bwe kuko imana ariyo ishobora byose uwamurenganyije Allah ari we uri bumurenganure bityo rero aho ubusabe bwabariye abantu bwakirwa ni uko bafite kwiringira imana by'ukuri mu masengesho yabo kandi bakaba imitima yabo igandukiye aho basobanahu batara iciye bugufi ku mana imitima yabo reka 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 tekuru bihim wa inkisari hi muri robila robila anamirine imitima yabo iciye bugufi imbere ya Allah aho basobanahu batara nimusingize ara nimugoroba nigihe mugeze mu gitondo fa su be ha na na wa hi na mu gitondo cyo gusingiza na mu bagaragu witeka kubona ku, aban, ko abantu bantu ubusabe bwabo bwakirwa kubera yuko imitima yabo iba iciye bugufi imbere ya allah subhanahu wata'ala yoroshye iri muri ibada ikindi ubusabe bwabo busaba biringiye allah subhanahu wa ta'ala ko ari bubasubize wystajib laha taala wayastajibu Allah taala allah subhanahu wa taala rero yastajibu al-asnaf aba bantu batatu tumaze kubona usibye yasiburuka ubahugujwe akazamura amaboko agasita akambira allah ndetse nuriya imamu ukoresha ubutabera utabogama abo bantu batatu yasita ji buhahutara rihari rihasinafu imana yakira ubusabe bw'aba bantu batatu risoraha fiha kubera yuko baratunganye mu mitima yabo bafite soraha ntariya u nta shubuha nta shawati ngo imitima yabo iratunganye nta bwibone bafite mu masengesho yabo imitima yabo iratunganye nta kindi bari kwikubita imbere nta kindi bagaragiye ni abo basubana batana risora hefiya kubera yuko rero batunganye imana ishobora byose isubiza aba bantu batatu ikabasubiza ubusabe bwabo kubwo gukiranuka kubarimo walitafarugi sa'mu wa tarkihi lishahawatihi wa mahabatihi urugero nkuriye muntu usibye wisonzesheje yiyirije ubusa areka ibyokurya bye areka ibyo arararikiye taraka shahawatahu wa taraka mahabatahu liajli khalikihi taala ibyo byose yabiretse ya kubera iki yabiretse kubera umuremyi we usumba byose bityo rero allah subhanahu wa taala fayukafi ala dalika uwakoze ibyo ngibyo allah arabimuhembera biqabuli daawati allah yakira ubusabe bwe nanone almazlum uriya وهوجوي المظلوم لما يصيبه من حر من حرقة من من ظلمه أريه وهوجوي أريه ورينا يجوي كبر جحيم دا من ظلمه من حرقة ممن ظلمه كبر جحيم دا كبر شافون مبارو أك Zamour ما فيدعو مضطر لربه تعالى أك Zamour ما الله سبحانه وتعالى الله سبحانه وتعالى يستجيب له الله ياتيرا أبو الإمام العادل نهو إمام إمام وكريشة أبو الثبير إمام أتجرى فافوراتيزم أتجرى أفافوريزا أتجرى ديسكريمينيشن إمام الفيان أفت فيانيس أتبقى منه الإمام العادل أفت إنصاف إمام الحسن الحسن البصري yandikiye kataba alhazanira umarubo na abirazizi yandikiye umarubo na abirazizi suifatari imamu alahadiri amubwira ibiranga imamu ukoresha ubutabera imamu utabogama amubwira ibintu bigera muri birindwi biranga imamu nukuri utabogama utabera reka twumve ibyo bintu yamwandikiye icyambere yaramubwiye ati anyuka wihima kurirama irene impamu utabera wakirirwa ubusabe bwe impamu utabera wakirirwa ubusabe bwe anyuka wihima kurirama irene ni uko umuntu wese ugerageje kubogama amushyira ku murongo ugerageje gutana amushyira hehe amushyira to the sitret way aramuyobora neza amushyira ku murongo iyo niswipe ya mbere ni kimwe mu bintu bigaranga umuyobozi utabera icya kabiri wayasudu hu kurama

atunganya ibyangijwe arwanya ruswa arwanya akarengane iyo ni sufi faya kangahe ya gatatu iranga imamu ariraradire imamu utabogama imamu utagira disikiriminashoni imamu utagira favuratizimi Imamu ufite inzuwafu Imamu umuyobozi nyawe umuyobozi nyakure uyu nawe ari mu bantu bakirirwa ubusabe. hanyuma nanone none ikiranga icya kane kiranga imamu ukoresha ubutabera yuka wi darive ashigikira aho abanyantege nke aremera abanyantegenke wayunshifu alimavurume akarenganura uwahugujwe uwarenganyijwe ntagire abafavoreza ntagire abatonesha ntagire nabo akumira heza uwo niwe imamu arangira imamu umeze utyo ubusabe bwe burakirwa suifu y'agatandatu aho maribuna na abirazizi yandikiye haseni yandikiyeho maribuna na abirazizi amubwira isuifu aziranga abayimamu batabera ya gatatu yavuze ngo wayusaidu muhtajin imamu ufite insaf ufite fairness utagira bafoforeza utagira abatonesha ngo agire abo akumira uwo nguwo ibimuranga swifo gatatu yavuze ngo wayusaidu lmuhtajina ashigikira cyangwa se atera inkunga abakene bakeneye ubufasha iswifu ya karindwi wa yuhamirura iyatahu bikuririfqin washafq iyo ni isifu ikomeye cyane mu isifu zirindwi ziranga imamu raadivuga ngo atributesi zigaragaza imamu umuyobozi w'ukuri iya karindwi avuga ngo yuhamirura iyatahu afata abayoboke be cyangwa se abayoborwa be abo ayoboye yuhamira uhu bikurire abayobora neza abayobora neza bafata neza yuhamira uhu bikurire ifu tin washafaka abagirira shafaka abagirira imuwe yishyira mu mwanya wabo akabafata neza akabagirira ineza n'ibuwe zose akishyira mu mwanya wabo ubu rero iyo asabye Allah abasobanuhu Allah yakira ubusabe bwe abasobanuhu batara yakira uwo imamu umeze utyo nanone muzifa mu biranga karagiterisitikisi ethics values ziranga umuyobozi mwiza umuyobozi utabogama umuyobozi udatonesha umuyobozi udakumira abandi cifa zimuranga kama anahuye akuntu wa kafane inda dinila hetara izi ni cifa z'umwihariko ku bayobozi abayobozi b'amadini nyamunekamwabayowozimwe kunu waqafa inda, wa wa inda dini llahi subhanahu wataala mujendere um, ku al alimamu l'adil imamu umwiza utabogamye yakunu waqafa inda dini illahi taala imamu usaba akacirirwa impamu uzamura amaboko agasabira igihugu cy'agasabira abaturage bagasabira abayoborwa bagasabira abantu ubu akisabira ubusabe bwe bukakirwa ya kuntu wa kafani inda dini laha itara ni ukuvuga ngo impamu ukoresha ubutabera usaba ubusabe bwe bukakirwa nugendera ku idini ry'imana wa kafani ndadini ra hitana nugendera ku idini ry'imana ishobora byose hanyuma kiyasi y'ibikorwa bye umunzane w'ibikorwa bye firuhu atarwuyekuru inadini ra ni ukuvuga ngo ashingira ku idini rya orosi ubuhanahu biryo gukora kwe no kureka kwe ibyo akora ashingira ku ndini ryawe urasubana watara kandi nibyo areka akabireka kuko imana yabimubujije ibyo akora bikora kuba ari itegeko imana amutegeka ibyo imubuza akareka ibyo imana imubuza iyo ni takuwa rya kuntu imamu takwa impamu na Allah ntiwawurute nyabasobanaho watara iriya iyatihiye ubayobora akirinda kubogama akirinda gutonesha agatabara abarenganye akarenganura abarengana akamenya abanyantege nke agafasha abakene agakorera abayobora abo ayobora akabagirira impuwe akishyira mu mwanya wabo nguwo imamu usaba ubusabe bwe bukakirwa ntabwo bagaragu uwiteka wayakuntu arima mbiri hata wa amira mbi ikindi kiranga imamu usaba ubusabe bwe bukakirwa n'uzukuri wayakuntu arima mbiri hata ni wa muntu uzukuri wa amira mbi akagushyira mu bikorwa kumenya ukuri tuno de rayiti and implemented. it wa ma'imamu of the fairness what fair is integrity akarangwa n'ubunyanga mugayo yakunu aliman bilhak ni ma'amu zukuri wa'ilan kanda kandakagushira mu bikorwa mura'i ta'ala fi nafsihi n'ucungana no kurinda uburenganzira bw'imana muri we muri aya lakira hitara impamu w'ukuri w'inyangamugayo ufite ubutabera ukorera mu mucyo ufite feyinesi integiriti honesiti izo ni sufani etikisi zigomba kuranga imamu nyawe bityo rero yakunu aliman bihaqi nuzukuri wa amiran bihi akagushira mu bikorwa muraiya lihaqi llahi taala fi nafsihi agacungana no kurinda uburenganzira bw'imana isuma byose muri we fi nafsihi adila baina raiyatihi kandi akaba ari e, ukoresha ubutabera mu bayoboke b'imana amila e, biladili baina raiyatihi ukoresha ubutabera ukoresha arangwa n'ubunyangamugayo mu bayoboke ba allah subhanahu wataala mu bagaragu ba allah subhanahu wataala bagaragu witeka nshuti zinwa y'imana muhammadin alayhi wa wasalama bakunzi mwe mukurikira kanati ikizere daba tv mwe mukurikira ikizere tv mu by'ukuri ibi bintu ni ibintu bikomeye cyane ushaka ko ubusabe bwe asaba bwakirwa ubusabe ni bushaka ko bwakirwa menya ibi bintu mvuze cyangwa se vanyemuyi hadithi y'intumwa yimana muhammadi sall lla wa salam dusesenguye har iriya hadithi ya أبي هريرة رضي الله <سؤال> عنه يتبقي أتي أوسب بقابا نبتت ثلاثة لا ترد دعوتهم نبتت بسبب بقابا نبو الصائم حين يفطر أوسب يجاسب ركا والإمام العادل نا إمام كريشة أبتبير ونعنغ مغيو ودعوة المظلوم نوريا وهوغجو نبتت نبتت أوسب بقابا نبتت أوسب بقابا نبتت ntabwo bwangwa nawe asubahana huwatara ubusabe bw'umuntu wisonjesha iyo asibye igisibo cye na impamukiranuka ukoresha ubutabera ukoresha ubutabera ndetse n'umuntu n'ubusabe bwarenganyijwe wagiriwe akarengane nk'abo bantu batatu ubusabe bwabo ntabwo busubira inyuma nimusingize Allah nimugoroba nigihe mugeze mu gitondo hana ra hi hi tumusuna wa hi na mu gitondo cyo gusingiza nta bagaragu witeka tumaze kubona abantu batatu ubusabe bwabo allah yakira hanyuma noneho reka turebe ubuhe busabe umuntu wasibye akwiriye gukoresha igihe yasibye kuko ariyo ntumbero y’iri somo ryacu ry'uyu munsi mbere yuko tugera kuri ubwo busabe reka turebe iyi hadisi ya kabiri hadisi rawaho ibumaja ane ibinabi marika ane abdillahi binomara ibumaja yavuze ko ibinabi marika yamukuyeho imvugo ane abdillahi binomara nawe ayikuye ku musangirangendo abdillahi umuhungu wa omara imana ibishimire we numu n'umubyeyi we aravuga abdillahi ibni umar ati samitu rasul llahi sal llah awasalam yaqul ati numvise intumwa y'imana imana, imana ihamaho n'umugisha ivuga iti ina lisaimi inda fitrihi dawatu la ngo uriya wasibye uriya wiyirije ubusabe bwe igihe agiye gusiburuka ngo ntibusubira inyuma قال ابن أبي مليكا ابن أبي مليكا يا رفزتي سمعت عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما إذا أفطر يقول رفزتي نوفيس عبد الله بن عمر إمانا إمنيش ميونا وبيئي وإيئو ياباقا جيئ قفتر أجيئ قصيبو لك يا اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء أن تغفر لي ينمو إيمان محمد صلى الله <سؤال> عليه وسلم ويو ابن أبي مالك رفقتي عبد الله بن عمر نوم بيسي إيو يبقى جيغو سيبورك أفقتي اللهم إني أسألك برحمتك ما يانجي اللهم إني أسألك ndagusaba impuhe allahuma ina bi zawe. Asaluka bi <pod> in asaluka birahmatika mana yanjye ndagusaba impuhwe zawe asaluka birahmatika allati wasiat kula shaiin ndakwinginze kubw'impuhwe zawe zagutse zigera kuri buri kimwe cyose waremye aha ngaha iyi ni atawasol bisifa wa fa ilahi

hari abantu bakora atawusuru zibujijwe za haramu ukajya ukumva ukuntu umuntu arasabye anyujije amasengesho ye ku muntu runaka ukajya ukumva ngo ya ayidarusa asabye umuntu wapfuye runaka ngo namuvugire ku mana izo ni tawusuru mu haramu fishi zirimo kubangikanya imana atawusuru المباح تواصل يموي مستحبة يموي نتواصل بصفته سبحانه وتعالى نوغو كوريش التواصل بصفات الله سبحانه وتعالى يودا كوريش أمازينا يا الله مصابه umusabye diregiti ukoresheje amazina y'umwamuhamagara uko ati ya allah amande yanjye ni iki ngiki ya rahim yabanyirimbabazi ni iki ngiki ariko ukaba wakoresha wifaze ukavuga uti allahumma ine asarukaberamate karirati wasatikunashayi antafirali mananya agasani wanjye ku bw'impuwe zawe zagutse zigera kuri buri kimwe cyose mu byo waremye asitagfiruka ko wambabarira asaluka tai ndagusaba ko wambabarira ariko tawsoa bisifa yanyuem uyu rero ibn umaabdllahi ibn umar, umar muri iyi haditi yakiriwe na ibnu abi malika aravuga ati samitu abdllahi ibn umar numvise abdllahi ibn umar radiyallahu ta'ala anhuma imani mwishimirewe n'umubyeyi we

kusi fayi mpuwe zawe wasobanaho uwatara akavuga ati allahumma ine asa ari ukabira urahmati kandati wasatikurashayi mpana ngusa bishije impuwe zawe zagutse zigera kuri buri kimwe cyose waremye antafirari mana yanjye mbabarira yiyirije ubusa ntiyariye ntiyanyweye yigomye ibyo ibintu byose umutima we wamuhamagariraga ibyo byose abireka lilahi subhanahu ta'ala kubera allah subhanahu wa taala none agiye gusiburuka tawasala birahmatihi yanyuzije busabe kumweza allah subhanahu wataala avuge ati allahumma inni asaluka birahmatika allati wasi'ati kula shai mana nyagasani ngusabishije muweza zawe zagutse kuri buri kimwe cyose waremye ngusabye Ku kumpuwe zawe zigera ku kintu cyose waremye mpaka no kurushishi rugenda kurutare mu mwijima wowugirira impuwe n'inyoni zigenda zidafite n'aho kuba ariko zigasohoka mu cyari zishoje zikagaruka mu cyari zihaza amabuye azivuna ku bw'impuhwe zawe zagutse zireba buri kimwe cyose abanyantege ntibagirire impuwe abatishoboye ukabagira impuwe abarwayi ukabagira impuwe abantu bose ibintu byose ngusabye ku bw'izo mpuwe zawe zigera kuri buri kimwe cyose anitaraferali ngo nyagasani mbabarire anitaraferali ngo mbabarire yiyirije ubusa wiyirije ubusa arimo arasaba aza yigwa nk'ibyo kurya ibyo kunywa bivuze ngo yakoze n'ibindi bikorwa byose byiza kuko uwiyirije ubusa twabonye yuko inyweye y’imana muhammadin sora wa hasilamu ivuga ngo nureke ibyo kurya byawe ariko ukarangwa n'amagambo adashimishije gusebanya guteranya nta n’impamvu wavuye kureka ibyo kurya ni ukuvuga ngo uyu ibu nomara yaretse ibyo kurya bye yabyire ibu nomara yeretse ibyo kurya ibyo kunywa ibyo nshaha wa marangamutima yose muhamagare yabiretse kuva bukeye kugeza izuba rirenze hamwe n'ibyo noneho mu kujya gusiburuka ahamagaye abasobanaho atara akoresheje imwe weze aravuga ati ya allah yewe mana nyagasani mpana nyagasa ni wanjye allahumayini asarukabiroramati kanati wasatikurashayi ngo unyujije ubusabe bwanjye ku muwe zawe zagutse zigera kuri buri kiburemwa cyose anita imana ngungirire mubenda kwe y'ingenzi nk'ubwo busabe bwa abwirayi buna wo maru nk'uko abimarika avuga ati numvise abwirayi buna wo maru ni imana mwishima be iyo yabaga agiye gufutura asibutse yasomaga iyo duha iyo duha rero muyifate bagaraguye iteka mujye muyikoresha igihe mugiye gusiburuka wa yudhkaru ani nabiyi sa lah lihi wasalama annahu kana iha aftara kala ngo no nanone bivugwa ko intumwa y'imana imana iha amahoro n'umugisha ngo yabaga ifutura igiye gusiburuka yaravugag ati Allahumma lakasumtu mana yacu mana yanjye lakasumtu yani gisibo cyanjye nagikoranye ikhlas lakasumtu Nasibye kubera wowe ya allah reka asuntu ayisuntu agirika nimusingize allah nimugoroba nigihe mugeze mu gitondo fa sube hana ra hi hi na tumu su na wa hi na tu sube hun mu gitondo cyo gusinjiza nta n'umweyimaniti ya allaha allahumana kasundu mpande nyagasa ni niyirujubusa kubera wowe wara resitika afuta rutu none mfunguye amafunguro yawe imana nyagasani nyakirira none inyweye imana iri yegereza nyagasani igiye gusiburuka nk'inyinga umusobanuro wa tara hagati ya allah allahumara akasumutu niyirije ubusa kubera wowe nta kindi cyane he kuyiriza ubusa uretse wowe wa na riziki ka afutarutu none na riziki yawe wenda yifunguye ku bw'umugisha mana nyagasani nyagasane bityo imana twakirire nyakirire ubusabe bwange wa min wa ji hin a nanone mu bundi busabe ngo inyweye imana yajyaga ivuga ngo allahumara kasumna imana nyagasani niwe twasibye kubera wowe wa ara risika afutaruna kandi twasiburukiye mu gusiburuka dusiburukiye ku mafunguro yawe fataka imana nyagasani twakirire inna kanta samira unaniimana nyagasani ni wowe wumva cyane ni we mumenyi cyane w'ibyihishe ntibigaragara ubu ubusabe rero bw'umuntu wasibye ntabwo busubizwa inyuma burakirwa bagaragaza uwiteka nimusiba mugasibuka mujye muvuga muti allahumma biyarahimati karidati wasi ati kurashayi in asitaraferuka يقول سي وكفغوتي اللهم برحمتك التي وسعت اللهم اني اسالك برحمتك التي وسعت كل شيء ان تغفر لي وغاسمي دوه عبد الله بن عمر وكفغوتي اللهم اني اسالك برحمتك التي وسعت كل شيء ان تغفر لي غيو ادوا وسيبي. كان مسكا اللهم لك سمت وعلى رزقك افطرت. سبيلي اللهم لك سمت وعلى رزقك افطرت. كان مسكا اللهم لك سمنا وعلى رزقك افطرنا فتقبل منا انك انت السميع العليم. isobanuye ngo ''imana yanjye ntisonjesheje kubera wowe none ndakwinginze ngo umpe umugisha mu mafunguro yawe watanze'' cyangwa se ukaba wavuga uti ''imana yacu twiyirije kubera wowe kandi twasiburutse dusiburukiye ku mafunguro yawe watanze bityo rero umana nyagasani” twemerere utwakirire amasengesho yacu ngo ubwo busabe bw'umuntu wasibye bavane umwe mwarimu cyangwa se mwarimu ukurikiye izi nyigisho ku kizere TV ngewe wari uri kumwe n'amwe numvane mwanyushehe musaha haba rurema nkaba ndimwo ndagera ku musozo w'inyigisho zacu z'uyu munsi bityo nkaba mbakangurira gukanda sabusikarayibu sheya ndetse mugakora na komenti ubu butumwa mukabugeza kure hashoboka mu mbuga nkoranyambaga zitandukanye kuko ugaragaje ikiza anganya ibihembo ntiwagikoze bityo rero bagavandimwe nkaba mbinginze mbasabye kubera allasubihanahuwatara ngo ubutumwa mu busakaze mu bugezeho kure cyane muzabona ingorano ziturutse ku witega allasubihanahuwatara ataru ara iri akayiri ugaragaje utunze urutoki ahari icyiza anganya isa wabu wagikoze bityo rero leta zisike urugivinesi And a pressing from Allah subhanahu wa ta'ala by sharing these lessons and the lecture lectures uh, to someone else, ubukwirakwize sipiridi purizi sipiridi disi mesaje tu adazi ubutumwa bugeze ku bandi antenici de yunivaso kugeza ubwo bugera ku bantu bose batuye iyi se bagaragara ko witeka abasobanuhu atari abishimire ibi ni ibikorwa byiza byo kwamamaza ijambo rya abasobanuhu atari adatiwamanasi akaburamimanadayirarawundi ngo ninde muntu urusha ibyiza kuri wa wundi kurenza wa wundi ukora uhamagarira abantu ugana abasobanuhu atari wa emiranswari ha kandi agakora n'ibyiza iza bitunganye wa qala inani minalmusilimin ndetse akanavuga ko akaniyemeza kuba mubaciye bugufi mubaciye bugufi mubicishije bugufi mu bantu bari hambo imbere ya allah subhanahu wa ta'ala bityo rero nta rimwe byiza gukora ivuga butumwa kuryamamaza musheheringe ubutumwa kandi nanone ushaka kugira ngo ubone isawabu zirenzeho ubone isawabu zirenzeho ubutumwa tuba dutambutsa hariya munsi hari umurongo ugaragaza ko ushobora gushyigikira ubutumwa abatanga izi nyigisho ukabona isawabu zibavuyeho usheherenga imbaraga zawe n'ubutunzi bwawe e ufasha ushyigikira icyizere TV mu gusoza rero bagaraguha iteka gusoza reka dutumikire abadutumye kugira ngo ubutumwa bwabo nabwo bunyure kuri izi ekara z'icyizere TV nawe uramutse ufite ubutumwa ushaka ko tugutumikira watwandikira kuri iriya nimero ubona kuri sikirini kuri watsapu cyangwa se ukaba wanaduhamagara cyangwa se ukaba wakoresha imeri yacu icyizere TV.

baduteye inkunga ku gikorwa dufite ahangaha nge ni twa nakata obudala nk'abashinzwe ku bikorwa byo kubaka uno musigiti kubikurikirana buri munsi uko bigenda bimeze rero hagirango tubatangariza atangarizaho igikorwa kigeze uko imirimo iri kugenda ubu hano tugeze mu gikorwa dufite aha ngaha cy'umusigiti tugeze kuri mirongo irindwi n'umunani ku ijana mu bikorwa biri aha ngaha ibisigaye dufite aha ngaha harimo amapave ari hano imbere tuzasasa hano mu mbuga hose kugira ngo imodoka zizagezeho na zo ziparikinga hakabamo igice cya tuwarete na etaje iri hano inyuma hasi ni tuwarete igice igice cy'abagabo n'igice cy'abadamu hakaba n'aho gutunganyiriza imayiti hejuru ni ishuri rya koroani aho ari ibyumba bibiri na rayiburari na ofisi y'abarimu turashimira buri murisilamu uwo ari we wese watagize inkunga atanga kuri iki gikorwa nyagasa mwongerere ibyiza hano ku isi amushumbushiriza aho yakuye kandi ikizamubere n'impamvu yo kwinjizwa muri ari tunasaba buri murisilamu uwo ari we wese aho ari yuko yadufasha nawe akitera inkunga mu kwezi gutanga tukwara amazani akagerageza kureba uko nawe yakwizigamira kuri uyu musigiti kugira ngo abayisilamu bahane i masaka tubona aho dusarira aka gace kose bahane i masaka nta musigiti ubu dufite umusigiti kubera ko uri mu bikorwa byo kubakwa rero inkunga yawe isodaka yawe niyo izatuma twongera gusarira hano hantu turagusaba uko watera inkunga kino gikorwa kugira ngo uyu musigiti urangire murumva mu bikorwa bisigaye ahangaha byose bigeze hafi muri miliyoni makumyabiri n'icyenda hasigaye amapave hasigaye fensi gate cyangwa korotire hagasigara tuwarete hagasigara gufungamo inzugi gutera ibipande no gukora mimbari yo mu musigiti no gufunga ibirahure ahantu mu musigiti iyi mimbari ikeneye yuko dushyiramo imbaho dizayini y'imbere y'imibari hano harimo umuryango winjira muri ofisi ya imamu ahangaha hakaba hariho undi muryango winjira muri sitoke y'ibijyanye n'amashanyarazi na sonno akaba ari mu gice giherereyemo abagabo nk'uko mubona parafo irakoze iyi parafo irarangiye ikoze muri jibusamu na dizayini ziriho ikiburamo ni eya kondishoni cyangwa vantilateri hakaba harimo n'amatara makeya haburamo amatara yandi y'amashandarayi hakaburaho n'irange hano ku nkuta mu musigiti twasizeho agakushe ka mbere ko kugira ngo tugorore inkuta z'umusigiti ariko ntago tukaba twasigaho irange hose na fosibutike turimo kubaka karindwi bera inkunga yawe isodaka yawe niyo zadufasha kugira ngo dufungurirwe uno musigiti kugira ngo tubashe kuhasarima nyuma yo gushimira abaterankunga bose bateye inkunga kino gikorwa turanashimira cyane umuryango w'abayisilamu mu rwanda umuryango w'abayisilamu mu rwanda ugira ibikorwa byinshi ukora ariko kuba warafashe kino gikorwa ukacyumvamo nk'abayisilamu mu rwanda kugira ngo natwe tugire icyo twikorera kigeze ngaha ni ibyo gushimirwa cyane nyagasana akomeze abarinde abongerere tunabasaba yuko buri uwo ari we wese ubona uno munsi igiti awugira uwe awugira inshingano ziwe kugira ngo natwe tuzabona aho dusarira inshaga haza hasi السلام عليكم ورحمه الله وبركاته